Rwari rurerure, amasaha menshi, ariko ikibazo kimeze ko nsubiye mu rugo, ntabwo rugora nk'uko wakabaye uri kujya ahandi hantu. Mu rugo hehe byari? Navuye hano 2004. Se myaka sinzi n'ibibaye ngahe, abazi imibare wamfashe. Ni myinshi, ya muri 15. Aha. Yego. Uhasanga ute? Nibwo nkigera hano, twakurikiranaga amakuru, kuko savuga ko ibintu byose byarahindutse. Ni umunezero gusa, numva nishimye, ibisigaye wenda ndabibona nyuma. Abandi bazaza icyumweru gitaha. Naje kubatangirira kugira ngo dutangire dutegure ibintu, abazaza icyumweru gitaha nabo bazabara. Hari imbaraga tubaha i Kigali. Yego, yego. Dusangize n'icyo abantu bakwegisipegitinga ukurikije uko byagenze muri tubaha. Hano izaba ari tuba idasanzwe. Iki gitaramo ndumva kizaba kidasanzwe kubera ko n'ayandi matuba twakoraga ahandi hantu n'indirimbo twarimbaga z'Ikinyarwanda. Nsanga uje hano kuzikorera hano, ndizera ko hari publike nini, niho twashatse ko dusoreza igitaramo. Icyo nabizeza cyo tuzaramya Imana. Hazabaho ibintu nka bitatu. Cya mbere ni ukubwira abantu imbaraga zidasanzwe, abatazizi bazimenye, ziba mu kuramya no guhimbaza Imana. Ikindi cya kabiri ni ukugira ngo habeho gusangira cyangwa se no kuexperiensinga ibitangaza biba mu kuramya no guhimbaza Imana. Ikindi cya gatatu, hazabaho buri muntu wese uzaba uhari kuri uyu munsi, turizera ko azaramya nyabyo, kuramya bivuye ku mutima. So iyo waramije bimeze gutyo, ugira umunezero ukuzanira amahoro, amahoro yandatemba nk'uruzi. Udashaka ko wa munezero ushira, ushaka ko wa munezero uhoraho, iki gihe waramyije nyakuri. So kuri uwo munsi rero turizera ko, kandi kuba iyo abantu bose bahuriye hamwe bari muri room imwe baramya Imana bahuje umutima, hari ikintu kidasanzwe gikoreka kuri uriya munsi. So nicyo twabizeza. Nicyo washishikariza abantu bazaza mu gitaramo cyawe? Nabashishikariza kuhabera ku gihe. Icya kabiri, bazaze biteguye kuramya, bazaze biteguye guhimbaza, kubyina, bazaze biteguye ko ntushobora kuza kuramya Imana ngo usubire nka kurya waje. Ntawe uzasubira kurya yaje, nicyo nabizeza. Kuko iyo uje, niyo mpamvu dufite abandi bene data batandukanye, urakoze cyane, thank you, batandukanye, mwababonye ba Eme n'izindi gurupe zitandukanye, twabahisemo kubera ko ari abaramyi bakunda kuramya Imana bivuye ku mutima. Turizera ko uzaza buri wese hari ahantu, ntabwo azasubira kurya yaje, hazakoreka bya bintu bitatu nababwira. Yego, murakoze.